Kugira ngo uzabone kimwe muri byo cyapfuye, byasabwaga ko biva mu mamiliyoni ya byinshi barashe, hakavamo nka kimwe gusa. Hari intege nke byagiraga. Aho byagiraga intege nke cya hambere ni mu maso. Iyo bakirasaga mu jisho, cyashoboraga guhita gipfa. Nanone ahantu ha kabiri ni uko byagiraga weakness zo muri radari zabyo. Iyo zahuraga n'imbaraga za rukuruzi, byazigiragaho ingaruka zikomeye cyane. Nubwo byari bimeze gutyo, hari icyari kiyoboye bacyitaga Tau Queen, nicyo cyakoreshaga imbaraga za rukuruzi kugira ngo gitange komande. Gusa iyo cyapfaga, byinshi byahitaga bipfa icyarimwe, byose bikamera nk'aho bisinziriye. Rero iyo byagerageza kuhataka, byazaga mu maduzeni menshi cyane agizwe n'aba Tau Leaders, nanone bafite inshingano zo kurinda Tau Queen. Uyu Tau Queen yabaga ari ubayoboye nyine, ubaha amategeko yose. Bari bafite rero inshingano zo kumurinda. Gusa si izo zonyine, ko banamugaburiraga kugira ngo azabyare ibindi bitabo byinshi, byiyongere mu mubare mwinshi cyane. Gusa aba warriors bo kuri Great Wall bari bafite kuyirinda. Bigabanyagamo ibisirikare bitanu byari bishinzwe kugira ngo barinde, bishingiye ku mabara ya purple, ba spearman, hari abinjeniyeri bambara umukara, ndetse n'abandi b'imituku bashinzwe kugurapinga, bafite n'ab'ubururu benshi cyane, kugira ngo barwanye zino za Tau, babashe kuzitsinda. Zazaga mu makomvayi menshi cyane. Bahitaga batanga itegeko ako kanya ryo kugira ngo batake. Batangira kwatsa amabuye, atangira kuyasiga amavuta, batangira kohereza za fireballs kugira ngo barebe ko bahangana n'iki kibi cyabateye, bino binyamaswa bya Tau. Amabuye yatangiye kubigeramo. Gusa nanone Tau Queen ntacyo amabuye yitwaraga. Barakomeje nanone bakajya barasa n'imyambi, bakarasa za magnetic disruption, ariko ntizifate zino za Tau, kuko nanone zari zifite die point zo yo mu maso na he hose. Gusa Tau Queen yarahageze ifite amakomvayi, bakajya bayirasa, bakagerageza kuyirinda. Icyamikazi cyakoreshaga amahembe yazo kigatanga magnetic signals, bikamenya ko bigomba kwataka, bikataka igikuta byihuse cyane. General yahise atanga itegeko ryo kugira ngo batake cya Tau Queen, barebe ko bakirimbura, kuko iyo cyapfaga nyine cyatumaga n'ibindi byose bipfa. Gusa bakomeje kurinda Tau Queen cyane, birangira nta kintu abaye n'ubundi. Tau Queen yagize gutya atangira noneho gutanga itegeko ryo kugira ngo batangire kuzamuka Great Wall, bagere hejuru kugira ngo batangire kwica n'aba basirikare. Ubu urabona bari burokoke ku rugamba cyangwa se baraza gupfa? Tubwire.